Mwaramutse neza uyu munsi tugiye kuganira n'umuga n'umumotari murabizi abamotari nibo badufasha kugera ahantu hariho hose urebye muri Kigali niho harambute yaje mu motari we abashobora kunyura mu modoka so hari wemeye ko tuganira tugiye kuganira nawe mwaramutse nitwa bande Twakuzimana Kevin yego Kevin na mu motari mura mu mujyi wa Kigali yego moto mwatangiye ryari gutwara moto So, Kevin, mwaravuze ngo moto mwayitangiye muri 2015 no kuvuga hafi imyaka 7. Ni igiki cyatumye uvuga ngo moto nshaka kumenya kuyitwara, nshaka kuzaza ngeza abagenzi aho bashaka, aho bagiye. Nje nakuze. Nasanze mu muryango wacu nyine bose batwara moto nayo numvaga nanjye nakuze nyiri umwana nyine ndi umwana mbona mu rugo batwara moto bakuru wanjye numva nanjye mfite igitekerezo cyo kuzatwara moto nanjye yego ndavuga ati nanjye uko byagenda kose nanjye nzashyira nyiri moto nanjye nzabatwara tu nuko ubonye provisoire ugeze aho unabona definitive umugenzi wa mbere umutwara yari bimeze gute umugenzi wa mbere umutwara urumva muri cyo muhanda bwa mbere nyine ntabwo yakumenyera imihanda yego karitiza gutonda yego urumva byarangoye umutsi wamenye umuhanda byarangoye tu tuvuge hagiye wenda nk'umugenzi yari yakubwira ngo ngiye aha wowe ukamujyana ahadahuye n'aho yari ashaka kujya byabayeho cyane byabayeho cyane byabayeho cyane pe hanyuma ujya umuntu avuga ngo njyana wenda urugero turi hano nk'umukiyovu ati nyara Kimisagara yego wenda kwa deperi ka Busunzu aho ugahita umukubita ugahita umujyana rwa Rutaburo umumanukira ati se ahantu njyanye motari bimeze bite yego bati rimwe ahantu ngewe ni wenda umuhanda sinzi gahunda uko zimeze yego wenda ushobora kwihagara wo kumwira ati wenda biciyeho mujyanye abatabuzanye nabo aho wari ugiye ariko unyihanganira pe ubwo ninde wishyuye sansiyo byagenze gutyo ubwo urumva umumotari arahomba nyine ubwo guhaye mwavuga nyine niyo guhereza nyine urumva biba bikomeye tuvuge nk'ibihe bigushimisha cyane nk'iyo uri umumotari ni igihe imvura iri kugwa ni igihe izuba riba riva Ejeje bari bari fanje mane mushinyo jata. Ni ngiye iki gituma wishima izuba riri kuva. Izuba rimo kuva. Ukumva ara umumbezi mazima meza. Yego. Nta kintu wikanga izuba rivuye wambura nyine byanye n'izuba nyine ukamara gafira akakurekuye gatuma nyine ubuje butakwica cyane nyine kwanza gukora akazi kawe neza tuge nka Kevin mu myaka 5 iri imbere byanye n'inama z'ubuzima busanzwe unama ishobora guhindura ubuzima bwanjye se cyangwa nyine Kevin wo mu myaka 5 azaba ari Kevin umeze ute uyu mu biki ndetse bijyanye n'intumbero no mu myaka 5 ngewe ikintu nifuza ni uko nzaba natuye imbere nawe nshobora kuba ntwara nk'imodoka nari nk'imodoka ndumva bakaba bitezanya aho zaba intego yanjye ari ayihereye nyine ishingiye nyine tu twumvishe mu imodoka intumbero nyine yo kufite perimi y'imodoka tuvuge nk'uyu munsi ni izihe ntambwe watangiye gufata zerekera muri icyo cyerekezo cyo mu myaka 5 ntambwe nkoze gutera nariyandikishije nje kuba nshobora ku rutonde yanjye gushaka ku kategori ya B nkayishaka nayo nkayishyiraho ubundi nkahita nshaka akazi k'imodoka nzaba nitwara imodoka tu yego bizakunda ubwo ndumva warafashe intambwe za mbere z'ibanze zigana muri icyo cyerekezo kabisa bizakunda kubera imana intumbero ni ferme y'imodoka
None se ibyo uzabigeraho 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 kabisa cyo bisaba ni intambwe ku yindi nkuko wabonye permi ya moto wenda muri cyo uzabona afite tumoto tubiri muri Kigali dushobora kwiyongera tukanga dutanu byose birashoboka nta kidashoboka ikingenzi ngo ibintu byose bihera mu nzozi tuvuge nk'ikintu wenda nk'inama wagira wenda abantu bashaka kwinjira mu kimotari ni ibintu bitatu wenda buba bakwitondera kwitondera kuza mu gukora ikimotari dukora se umuntu ushaka nko kuvuga ngo umwaka utaha cyangwa imyaka ibiri itaha nshaka kuba nanjye narabaye umumotari ni ibisabwa nyine ni ugushaka ibyangombwa nyine ukaza ugakora akazi ntacyo gatwaye yego ufite ibyangombwa nyine wikomera gutwara uraza ugatwara nawe ukaza gutera imbere nk'abandi yego aho ukajya ikintu bigezeho nyine nawe ugezeho tu kabisa murakoze kutuganiriza mwabyumvishe Kevin avuga ko ugiye utera intambwe imwe ku yindi ugeraho ukagera no ku ntambwe nini ku ntumbero nini zisumbuyeho urakoze cyane sana murakoze yego